Muraho neza, kanizere yuko mumeze neza. Nk'ibisanzwe, uyu ni Mugisha nyawe. Nanone ngarutse kuri ya nkuru ya Steve Jobs. Murabizi aho twari twagarukiye aho bavugaga yuko Steve Jobs bari bamaze kumwirukana muri kampani yishingiye, ariko ntabwo yigeze ahagarara. Rero reka dukomeze n'uyu munsi. Nizere ko bamaze gukora subscribe kugira ngo n'izindi tugiye kujya tubagezaho ujye uzibonera igihe. Nyuma yo kwirukanwa, Jobs asinga Next Computer, ikigo cyakoze mudasobwa zikomeye cyane mu burezi n'ubushakashatsi. Hanyuma agura studio y'amafilime ya animation yitwa Pixar. Pixar yakoreye design filime zikomeye: Toy Story, Finding Nemo, Cars, The Incredible. Pixar yatumye Jobs ahinduka umukire wa miliyari. Mu 1997, Apple yari hafi gufunga imiryango, byari bimeze nabi cyane. Basaba Steve Jobs kugaruka. Agarutse akora impinduramatwara itazibagirana. Ibicuruzwa byahinduye isi dore ni ibi ngibi, kankuru urutonde rwabyo. iMac mu 1998, design nshya itarigeze ibaho. John DeLaCroix identified by Truecaller. iPod 2001, music ikorera aho uri. iTunes Store 2003, iPhone 2007, telefone yahinduye uburyo isi ivugana. App Store 2008, iPad 2010. Isi yose ihinduka, Apple iba kimwe mu bigo bikize cyane ku isi. Yashakanye na Lawrence Power Jobs mu 1991, afite abana bane. Yakundaga umupira w'umukara, ipantaro nini, inkweto za sneakers, yizera ko ubuzima bw'umuntu bukwiye kuba bworoshye, bworoheje ariko bufite intego. Steve Jobs yitabye Imana October ku itariki 5 John DeLaCroix identified by Truecaller. Yitabye Imana October ku itariki 5 z'ukwa 11, asize indwara ya kanseri yo mu gifu. Yapfuye afite imyaka 56. Yasize ijambo ry'ibihe byose: "Stay hungry." Dore ngaya amajambo yavuze: "Guma wifiteho inyota yo gutera imbere kandi ntutinye kuba udasanzwe." Ndongera nyasubiremo: "Guma wifitemo inyota yo gutera imbere kandi ntutinye kuba udasanzwe." Icyo asigira isi, legacy, iyo niyo majambo ya nyuma navuga yavuze. Icyo asigira isi, legacy: yahinduye telefone ku isi, yahinduye mudasobwa, yahinduye uburyo abantu bakoresha interineti, yahinduye umuco wa design n'uburyo ibikoresho byuma bigaragara, yubatse Apple iba kampani y'igihangange ku isi. Iyo niyo nkuru ya Steve Jobs. Kanizere ko ino nkuru yakuryoheye. Kugira rero uzajye ubona n'izindi nkuru nk'izi, ukwiye gukanda subscribe kugira ngo mu gihe dusohoye video ujye uyibona mu ba mbere. Hanyuma guys, ndabizi ko hari udukosa twagiye tuzamo, ino content nshya ntabwo menyereye, bizagenda biza gake gake. Aho mutasobanukiwe mumbabarire, bizagenda biza gake gake. Ndabasaba gukomeza kunshyigikira, ndabakunda cyane, n'umugisha nyawe. Ciao ciao.